ubwihindurize bw'abantu ni inzira yatumye havuka abantu ba kijyambere anatomatike mu rurimi rw'Igifaransa. Aba bari bahereye ku mateka y'ubwihindurize ya primate cyane cyane ubwoko bwa Homo. Ibi kandi bikaba byaraganishaga ku kuvuka kwa Homo sapiens nk'ubwoko butandukanye bw'umuryango wa hominide, ubu bwarimo nk'inguge zinyuranye. Ubu buryo bwarimo iterambere ryagiye rigenda ryiyongera ku mico nka pederasism y'umuntu hamwe ndetse n'ururimi. Kimwe no kuvanga n'izindi hominine, ibi byerekanaga ko ubwihindurize bw'abantu butari umurongo ahubwo ko bwari urubuga. Ubushakashatsi bwerekeye ubwihindurize bw'abantu bukubiyemo ubumenyi butandukanye bwa siyansi, harimo nka anthropologie physique, primatologie cyangwa se archéologie, paleontologie, neurobiologie, ethologie, indimi, psychologie évolution, hémologie ndetse na génétique. Ubushakashatsi bwerekanye ko genetike y'inyamaswa z'inyamabere zagiye zitandukana mu myaka miliyoni 85 ishize mu gihe cya nyuma ya Cretaceous. Ibisigazwa by'ibinyabuzima bya mbere bigaragara muri Paleocene mu myaka miliyoni 55 ishize. Mu muryango udasanzwe wa Hominoidea, uyu ni ukuvuga ko witandukanije n'umuryango wa Irobatidae, hashize imyaka miliyoni 15 na miliyoni 20. Subfamily hominine, inguge nyafrika, yatandukanijwe na pongine cyangwa se orangutan hashize imyaka miliyoni 14. Ubwoko bwa hominine harimo n'abantu Australopithecus ndetse na chimpanzee bwatandukanijwe n'umuryango wa gorilla cyangwa se ingagi hagati ya miliyoni 8 na miliyoni 9 y'imyaka ishize. Nanone isimbura ngingo hominina, abantu hamwe na basogokuruza bacu bararimbutse na pinna cyangwa se chimpanzee kuva n'ubundi batandukanwa hashize imyaka miliyoni 4 igera kuri miliyoni 7. Ubwihindurize bw'abantu kuva habaho gutandukana kwa mbere n'abasekuruza ba nyuma basanzwe babantu na chimpanzee burangwa n'impinduka nyinshi zijyanye na morfoloji, iterambere fiziyolojike ndetse n'imyitwarire. Ikigaragara cyane muri ibyo harimo kurwanya imihindagurikire y'ikirere ni bipedalisme, kongera ubwonko kuramba kuri ontogeni cyangwa se gestation ku mpinja no kugabanuka kw'imibonano mpuzabitsina. Isano iri hagati y'izi mpinduka ni ingingo z'impaka zikomeje kugenda zigarukaho n'abantu batandukanye. Izindi mpinduka zitandukanye zijyana na morfolojiya zirimo ihindagurika ry'imbaraga ndetse no gufata neza. Impinduka yabaye bwa mbere muri hege erectus. Bipedalisme ni ihinduka ry'ibanze rya hominine kandi rifatwa nk'impamvu nyamukuru itera suite y'impinduka zifatika zisangiye na hominide zose. Hominine ya mbere ishobora kuba yitwa pedalisme ya mbere ifatwa nka Sahelanthropus. Ibi byombi kuva bivutse hashize imyaka miliyoni 6 kugera kuri miliyoni 7. Abatagendera kuri Nicole, ingagi ndetse na chimpanzee bitandukanije nk'umurongo wa hominine, bityo Sahelanthropus cyangwa se Orore ibyashoboraga kuba abakurambere bacu basigaye b'ibyo twavuze haruguru. Ardipithecus yuzuye neza hashize imyaka miliyoni 5 ikabakaba muri miliyoni 6 ivutse. Bipeds yo hambere yaje guhinduka Australopithecine hanyuma ikomeza kuba mu bwonko bwa Homo. Hano hari ibintu byinshi byerekana agaciro ko kurwanya imihindagurikire y'ikirere. Byarashobokaga ko pedalisme yatoneshwaga kuko n'ubundi yarekuwe n'amaboko yo kugera ndetse no gutwara ibiryo. Ikiza ingufu mu gihe cya rekomisiyo ituma kwiruka ndetse no guhiga intera ndende, iyi kandi gatanga umurima w'icyerekezo. Ifasha kandi kwirinda hypertermine, kugabanya ubuso bw'izuba riva, ibiranga by'izuba byose byo gutera imbere mu bidukikije bishya bya savana n'ibiti by'ishyamba byakozwe bitewe n'izamuka ry'ikibaya cya Afrika cy'uburasirazuba cya Rift ndetse n'ahantu hahoze amashyamba. Ubushakashatsi bwakozwe mu mwaka 2007 butanga inkunga kuri hypothesis ivuga ko kugenda ku maguru abiri cyangwa se pedalisme byahindutse kubera ko byakoreshwaga n'imbaraga nke cyane ugereranije no kugenda inshuro enye za muntu. Nyamara ubushakashatsi buherutse gukorwa bwerekanye ko guhuza abantu badafite ubushobozi bwo gukoresha umurimo bitari gutuma isi ikwirakwira.
ihindagurika ry'imyitozo ryabonye uburebure bw'amaguru buringaniye mu gihe ugeranije n'uburebure bw'amaboko bwagabanijwe hakoreshejwe gukuraho ibikenewe. Iyindi mpinduka ni uburyo bw'amano manini. Ubushakashatsi buherutse gukorwa bwerekana ko Australopithecine ikomeza kuba igice cy'ibiti bitewe no gukomeza gufata amano manini. Ibi byagiye bigabanuka gahoro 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 muri Haberine. Mu buryo butandukanye, ubwihindurize bwa pididarisme bwaherekejwe n'impinduka nyinshi z'amagufa atari ku maguru no mu gitereko gusa, ahubwo no ku nkingi ya vertebro, ibirenge, amaguru n'agahanga. Igitsina gore cyahindutse mu buryo buke cyane kugira ngo kimure hagati ya rukuruzi yerekeza kuri geometrique y'umubiri. Izi hamwe ndetse n'ibirenge byarushijeho gukomera kugira ngo bishyigikire neza ibiro. Kugira ngo ushyigikire uburebure bwiyongereye kuri vertebro mu buryo bugororotse, inkingi y'umuntu yahinduye ishusho na vertebre yo munda iba ngufi cyane kandi iranaguka. Ibisigazwa bya mbere byabaye ikibazo gikomeye mu kinyejana cya 19. Ibisigazwa bya Neanderthal byavumbuye muri kariyeri y'amabuye mu 1856, imyaka itatu mbere y'uko hasohoka igitabo cyitwa Inkomoko y'ibinyabuzima. Aho ibisigazwa by'ibinyabuzima bya Neanderthal byavumbuwe i Gibraltar na mbere yaho, ariko mu ntangiriro byavuzwe ko ibyo byari ibisigazwa by'abantu bigikiremwa kibabazwa ubwoko runaka. Nubwo mu 1891 yavumbuwe na Eugène Du Bois ahahoze hitwa Homo erectus ahitwa Trunir muri Java mu myaka y'1920, nibwo muri Afrika havumbuwe ibisigazwa nk'ibyo. Mu 1925 Raymond Dart yasobanuye Australopithecus africanus, ubwoko bw'igitekerezo ni Taung Chiol, uruhinja rwa Australopithecine rwavumbuwe mu buvumo. Ibisigazwa by'umwana byari bibitswe neza cyane igihanga gito na endocast y'ubwonko. Igitabo cya Darwin nticyakemuye ikibazo cy'ihindagurika ry'abantu, kivuga gusa ku mucyo uzaterwa ku nkomoko y'umuntu n'amateka ye. Impaka za mbere zerekeye imiterere y'ubwihindurize bw'abantu zavutse hagati ya Thomas Henry Huxley na Richard Owen. Huxley yavugaga ko ubwihindurize bw'abantu bwaturutse ku nguge yerekana byinshi bisa kandi bitandukanye hagati y'abantu n'inguge. Ibi kandi yabikoze cyane cyane mu gitabo cye cyo mu 1863 cyitwa Evidence, hari ku bijyanye n'abantu ndetse n'umuntu muri kamere. Benshi mu bashyigikiye Darwin ba mbere nka Alfred Russel Wallace na Charles Lyell ntibabanje kwemeza inkomoko y'ubushobozi bwo mu mutwe hamwe n'imyumvire y'imyitwarire y'abantu. Ibi byashoboraga gusobanurwa no guhitamo kamere, nubwo nyuma byaje guhinduka. Darwin yakoresheje inyigisho y'ubwihinduruze no guhitamo igitsina mu bantu mu gitabo cye cyo mu 1871 cyitwa The Descent of Man and Selection in Relative to Sex.